Nyarwanda tuza cyuhera ngende yasina naho abaganga kuzi naho gushaka washikugo nageza umutasi w'umukene kamuturugo uzanye wenda imbere banze n'igigero cyo mu bishuro
kugira ngo tubone uburyo bwo kubonera ko wamuriro twaruga kubyo twari kumwe n'umuryango mugari twabashije kuza kugira rero abakunzi rero muri abo buzukuru bawe kubera bagera na jigeza bakazana bawe ndetse n'iyo basore n'abantu baje bikoreye niba abasore twashatse umuryango twungutse umuryango kuko twagiye twungutse umuryango rero ko batubwira ngo tugende mu bya buhinga mu bya buheza kandi ubwo twazaga kuyoboka abana mu mwaka ushize baratubwira ngo tugusubireho ntagana twakomeje kugenda n'ubuyoboka ku bw'uko mwaduhaye umushakirwe tukaba rero twaje kubatura mu matora yacu nk'uko mu guca mwadutoje tutazigera dutakira igihango cy'abanyarwanda nawe mubyeyi iteka tuje gutora ababyeyi mu bikorwa dushyira ababyeyi tubanza gusaba kuko baduhaye amata ndetse baratubwira bati mugire amata kandi mugire n'araho reka mbere umaze kumara mutoya mubwira abahereza gusa nuko rero umuco wacu usanzwe ntabwo twigeze dukatira umuco kandi twawutaye ahubwo twarakomeje turabisigasira ubungubu mu miryango twagiye gushinga hakurya mu marangara umuco umaze kuwukora iyo tumaze gutanga igisabo tudushyikirije ababyeyi dukurikizaho inkongoro tukavuga ngo nk'uko twasize zikanwa n'ubu aho twagiye zikabaje gutaha mwakire inkongoro zikamirwa mugihe rero mutubyara iyo tumaze gutanga igisabo ndetse n'inkongoro zikamirwamo dutanga n'inkongoro iyo nkongoro mu muco wacu ugenda n'ubwenge bw'umubyeyi impamvu yo kwihangana nyine ni ukubera ko agapfundikiye gatera amatsiko haba harimo ubwenge bw'umubyeyi maze akaza kwicara na data watubyaye tukaza kureba ikiri mu ntambwe nk'uko rero mwadutoje twazanye umuseke bikwereka ko tudufite abari bakiri amasuku bakiri mu rugo aba baje rero iyo baje bikoreye umuseke twakomeje kweza impangara aya ni amaturo yo gutera ababyeyi bacu ababyeyi turwara kuko twahize ibigo ubwo twari umuryango mugari twabona ko tugiye guhemba ubwo badukurikiriraga isuka tukagira n'imbuto twaravuze tuti tugiye guhemba kuko dushyizeho umwete kugira ngo tuzabashe kubagurukira umusaruro babyeyi twabanje imbuto nkuru y'amasaka nk'uko rero mwabanje kuduhaho imbuto muri imbuto nkuru y'amasaka twabyutse twisanga ndetse uburyo mwatwigishije mwatubwiye ko ubwoko bw'ibihangano twahanze u Rwanda akaba ariyo mbuto nkuru wabanje muri uru Rwanda twakurikijeho rero ibishyimbo bivuze ko tumaze kubeta umutsima ababyeyi mu gutekera ibishyimbo tukaza kurisha umutsima nazanye n'abasore bikoreye amarwa iyo mbuto nkuru wabanzaga imbere kuko ntawe wavanga n'ubucece ntabwo watuma ababyeyi ngo
haje amarwa kuko mwadukoze umuco wo kudacika kandi umuco w'ubutoya haje amarwa yaranje rero no kubatera ababyeyi hakurikijeho rero baba n'uva mu rutoki rwacu ahazaza bakora ubutagatifuzo bamaze kuba ku marwa yarenzaho barwanya hano rero bagenda zahindutse ku marembo hariya uhasanga abategerezi ndavugisha ndetse ngasobanurira ko nje nisanga kuko nari nijoro abaragira ngo mbasabe ababyeyi umugore muri uru ruhanga mumpeshe umugisha nkomeze imihigo njyewe mihiga mu bwende mwaka nkazaza nayo kuyihigurira mu ruhande murakoze arakoze cyane yoramo barayimana rero ukabona rero muharana amata umwanya wese bazitwara aho abantu bambaye uwakuze kwituma w'amata rero tukabona n'abakuze mu kuzahura abana mu birori mu muco wacu ntuzacike ibikombe muri ababyeyi baraba umwe yagira umwana batamufite kuko abantu bakuru bari abana bose bari baze baheri umwe agira uwana ukombe kumwe n'umwana abana bose aho bicaye hose Abakoze cyane intango ni yacu twese agira mu mubyeyi mama amashyi barakora batuje abantu bakuru bese amajwi ngaya ubwoko bw'ubuki utugiye kumwe rero hasigaye hagati gaturika rero amashyi y'umuntu kandi
aho mushaka w'igihago ukamwambara ngo ubwako bahari ubwako